Reka n'ubundi twongere tubasuhuze kandi tubahe ikaze mwese n'ubundi mudahema gukurikira ibiganiro bya Bad Tiger Official aka Tumenyane. Uyu munsi rero n'ubundi twaje hano i Kibeho ku butaka butagatifu kwa nyina wa Jambo. Uyu munsi ubu tuvugana twahuye n'abasore witwa Berikimasi Ishimwe Claude, uriya muhungu yitwa Muhuza Jean de Dieu. So aka kanya ubu tuvugana rero, urabizi yuko dukunda kuzenguruka tukabereka ibyiza by'u Rwanda, tukabereka ibikorwa byagezweho n'igihugu, ndetse yewe n'ibyiza bya Nyagasani. Ubu tuvugana rero n'ubundi njyewe Tumenyane aka The Baddest nahasuye Kibeho, n'ubundi ni iwacu, ni mu rugo, kugira ngo tubereke ibyiza n'ubundi by'ikibeho, tubereke uburyo abaturage baje gutangira umwaka mushyashya 2026 bishimye, banezerewe cyane. Ubu tuvugana rero n'ubundi ndagira ngo ngende mbereka ibyiza biri Kibeho. Dore iyi ngiyi ni ingoro ya Bikira Mariya w'ikibeho, nyina wa Jambo watubonekeye n'ubundi mu mwaka w'1984. Rero yaduhaye ubutumwa bwiza cyane kugira ngo twese n'ubundi tumwerekezeho amaso n'umutima wacu, kugira ngo tujye n'ubundi tumushima kandi tumushimagize, tumusabe, maze ibyo n'ubundi tudafite nabyo abiduheshe ukwizera kwacu. Nk'uko n'ubundi rero yabivuze, yaravuze ngo musenge ubutitsa nta buryarya. Nibyo koko, n'ubundi mugomba gusenga twishimira yuko umubyeyi wacu yatubyariye umukiza, akaba ari we Yezu Kirisito. N'ubundi akaba ari we yavukaga n'ubundi mu minsi ishize ku itariki 25, ni nyine ni Noheli twizihizaga. Ngaho rero n'umucyo musenge butitse nta buryarya, n'ubundi nk'uko ahora bidusaba. Uyu munsi ni ku itariki ya mbere, n'ubundi ni ukwezi, n'ubundi nako ni ukwa mbere 2026. Twese twishimira ibyagezweho. Bikira Mariya umubyeyi wacu ahora adushishikariza kugira ngo tumusanganize inema yacu n'urukundo, ndetse no gufasha abantu batishoboye. Urabona n'ubundi rero ikibaho n'ubundi ntago hasigaye inyuma, n'ubundi iterambere riracyakomeje cyane kabisa. Iterambere riracyakomeje, imiturirwa, inyubako nziza zigezweho, amacumbi. Mbega abantu muzaza gusura Ikibeho mu myaka nk'ibiri iri imbere cyangwa se umwaka umwe, muzabona ibyiza bitangaje, kuko imiturirwa, amahoteli akomeye cyane. Hariya ni muri Pacis, abantu muhazi mujya muhumva ni muri Pacis hariya hepfo. Urabona yuko inzu yari isanzwe n'ubundi ikorerwamo n'iriya iri hariya hepfo, ariko bari kubaka andi macumbi mashyashya, ni etaje zigeretse, hazaba harimo ama appartement menshi cyane kabisa, ku buryo umuntu wese wava mu mahanga atazigera abura aho arambika umusaya, kubera yuko ibyiza byinshi kabisa Ikibaho byo biri kugenda n'ubundi bihashyirwa. Twaje rero n'ubundi gusenga ngo dutangire umwaka turi ku butaka butagatifu kwa nyina wa Jambo, tumushima ko yaturinze mu mwaka wari ushize, kuko nyabona buriya umuntu atangiye umwaka akabona n'ubundi arongera akawusoza, iyo ni imigisha kandi ni urukundo rwiza tuba twagiriwe. Ngaho rero nimuke n'ubundi mukomeze mutangire umwaka mwishimye, munezerewe cyane, maze urwo rukundo n'ubundi mukomeze mwereka abantu, mukomeze murusakaze hose. Murabona hirya hariya ni mu kigo n'ubundi cyitwa Mère du Verbe, hirya aho n'undi hari ikigo cyitwa Marie Merci. Ni ibigo bya katolike, ni ibigo bya katolike kabisa. Nanjye rero mwanjye Tumenyane mba nahabagereye kabisa ngo mbereke ibice biba bigiye bitandukanye hirya no hino mu Rwanda, ndetse bigiye bifite amateka yihariye utasanga ahandi ariho hose mu Rwanda cyangwa se no ku isi yose muri rusange. Abona n'ubundi hano abahuzuye, hakubise huzuye abanyamahanga baba baje gusenga. Urabona hirya turi kureba hari amamodoka aparitse mu muhanda bagiye yuzuyeho abaturage bavuye hirya no hino, baje kurya umwaka, baje kwishima. Umutekano ni wose muri Kibeho. Ni byinshi cyane kabisa twababwira, ariko mu by'ukuri bike byiza basi munabonye, murabona yuko ubutaka butagatifu ni byiza kandi birenze. Abahungu banjye kabisa nabo babona baje kose, bateretsemo kabisa. Bona Berikimasi kabisa, amwita Berikimasi Shimwe Claude Jean de Dieu Muhuzi, ufite amasoni menshi ariko. Umwaka wo twawushoje, warangiye 2025. Kwa heri twe 25 wararangiye, turi twe 6 kabisa. So rero abantu mukomeze mugubwe neza, mwishimira umwaka. Nanjye rero umunyamakuru wanyu, umuntu ubagiza umublogger, ndi umublogger, nkaba nkomeza amahereza ibyiza kabisa bitangaje bidasanzwe muzi ahandi hantu aho ariho hose. Ya, mukomeze mugubwe neza. Sasa rero.